Yesu ashimwe mukundwa w'umwami, ndagusuhuje mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo. Aho uherereye hose nkwifurije amahoro y'Imana. Wahisemo neza kugera kuri Given Peace Ministries, Imana iguha umugisha mwinshi. Uri kumwe na Byiringiro ba George Innocent, umuvugabutumwa bwiza bwa Kristo. Reka nkurarike ni utari wakora subscribe, utari wakanda ukazogera aho hasi ugakandeho kugira ngo ubutaha ibiganiro byiza uzajya ubibona. Imana iguhereze umugisha. Reka dusengane Imana. Data, mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu, ndagushimiye kubw'uyu mwanya mwiza, uyu mwanya mwiza uduhaye kugira tunezererwemo. Mwami, turawufashe kugira ngo tuganire ijambo ryawe. Ndasabira mwene data tugiye kubana muri uyu mwanya w'ijambo umugisha, umugirire neza, twese turusheho guhishurirwa n'ubuntu bwawe mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana rivuga ngo gucungurwa. Tuzariganira mu bice bitanu. Ibyo bice bitanu tuzaganira n'ijambo ry'Imana rivuga gucungurwa. Twabyise 5 parties. Ubu tugiye guhera ku yo twise part 1. Part 1 turavuga gucungurwa. Ubundi gucungurwa ni iki? Urabona kuri iyo shusho hari umuntu uboshye uri mu minyururu, utabasha kunyeganyega, utabasha kuramya, utabasha guhimbaza, utabasha kugira umurimo n'umwe akora. Uwo muntu araboshywe, uwo muntu ntabwo aracungurwa. Uyu muntu akeneye umuntu umucungura. Twese rero iyo tuvutse tuba dutandukanijwe n'Imana. Umuntu wese iyo avutse aba ameze nk'uri kuri iyi shusho. Umuntu wese iyo avutse aba aboshye. Umuntu wese iyo avutse ntabwo aba abasha kwinyagambura. Umuntu wese iyo avutse ntabwo aba abasha kuba yakwicungura, kuba yakwikiza. Ibyo bivuga iki? Bivuga yuko uyu muntu uri kuri iyi shusho akeneye umucunguzi, akeneye umuvanaho ingoyi, akeneye umuvanaho iminyururu. Uyu muntu rero ameze ashushanya njyewe nawe mbere yo guhura na Yesu. Reka dusome icyanditswe kiboneka mu Befeso igice cya mbere umurongo wa 7. Niwe waduhesheje gucungurwa kubw'amaraso ye, ariko kubabarirwa ibicumuro byacu kuko ubutunzi bw'ubuntu bwayo buri. Bibiliya iratubwira ngo niwe waduhesheje gucungurwa. Gucungurwa kwacu nta handi kuva kuri Kristo. Uyu muntu rero uboshye ntabwo yabasha kwicungura, ntabwo yabasha kwikiza, ntabwo yabasha gutanga amaturo menshi, ntabwo yabasha gufasha imfubyi n'abapfakazi, ntabwo yabasha kubaka urusengero, ntabwo yabasha gukora indi mirimo kugira ngo ibashe kumwinjiza mu bwami bw'Imana, cyangwa se kugira ngo ibashe kumukuraho iyi minyururu. Igikuraho umuntu iminyururu ni iki? Ni ukwizera igitambo cy'umwana w'Imana ari we Yesu Kristo. Bibiliya iratubwira ikitwemeza. Ese ubundi kubera iki twese, kuki abantu bo twese dukeneye, kuki umwana w'umuntu akeneye gucungurwa? Abaroma 3:23 haravuga ngo ko bose bakoze ibyaha ntibashikira ubwiza bw'Imana. Twese twakoze ibyaha ntitwashikira ubwiza bw'Imana. Zaburi 51 umurongo wa 7 haravuga ngo mu byaha nimwo mama yambyariye. Nawe niba warabyawe mu byaha nimwo wabyariye. Rero icyakugiza umunyabyaha, ubundi icyaha ni iki? Icyaha ni kamere y'icyaha. Icyaha ni ukugomera Imana, icyaha ni ugutumva ubushake bw'Imana. Kamere yacu rero tuvuka rwose tutari mu bushake bw'Imana, tutumva ijwi ry'Imana, tutumva ubushake bw'Imana. Icyo gihe rero tuvukira mu rubyaro rwa Adamu wa mbere. Ibyo ngibyo byanditse mu Baroma ibice 5 umurongo wa 12 ko muri Adamu wa mbere twese twiswe abanyabyaha. Muri Adamu wa mbere twavutse duciriweho iteka, turabo kugirirwa umujinya nk'abandi bose. Twabyuvutse dutandukanijwe n'Imana. Zaburi ibice 58 umurongo wa 4 akavuga ngo umunyabyaha atandukanywa n'Imana uhera mu kuvuka kwe, ngo ikibigaragaza aratangira kiyobagiza akabeshya. Akana k'imyaka 2, k'imyaka 5, k'umwaka umwe rwose karabeshya, wagahereza kakakwiba, nta kindi kibikabwira, ni kamere y'icyaha. Rero hari ukuntu umuntu abona agerageza gukora imirimo, hari ukuntu umuntu yumva, hari ukuntu bagiye batwigisha ko ijuru rirakorerwa, ijuru riraharanirwa. Nibyo, ariko nta kiguzi na kimwe wakora cyazakujyana mu ijuru.
nta murimo n'umwe mwiza wakora wakujyana mu ijuru. Yego by'ukuri watanga cyane, wafasha imfubyi, wafasha abapfakazi, si bibi, ariko uri gukora umurimo utari uwawe, uri gukora umurimo w'abakiranutsi. Mbere yo kugira ngo ujye gukora iyo mirimo myiza, ugomba kubanza ukabyarwa ubwa kabiri, ukabyarwa n'amazi, ukabyarwa n'umwuka. Kubyarwa n'umwuka ni ugutsindishirizwa na Yesu, ukizeza umutima, ukatuza akanwa yuko Yesu ari umwami, y'imirimo Yesu yakoze ku musaraba, ukizera ko ubwo yari ku musaraba we yakiranukaga, ari wowe yari abambiwe, yiswe umunyabyaha atarigeze kumenya icyaha, kugira ngo nawe niwizera Kristo uhinduke gukiranuka kw'Imana. Yego rero twese twavukanye kamere y'icyaha, kandi ibyo byonyine bituma dutandukanywa n'Imana. Icyaha cyatumye abantu baba imbata. Umuntu wese ni imbata y'icyaha iyo itari yavuka ubwa kabiri. Ni ukuvuga ngo twese nta muntu n'umwe, uriya muntu ugaragaza gukora imirimo myiza, Bibiliya hari ukuntu imushushanya. Iravuga muri Yesaya 64:5 ngukora uturimo twiza ngo twita utwo gukiranuka, ngo akadukora ngo rwose yumva ko ari gukorera ijuru, ngo kugira ngo arishyikire nk'ikiguzi, yirengagije ko Kristo ari we nzira n'ukuri. Ibyo ngibyo ngo bimeze ngo nk'imyenda yuzuye ubushwambagara, imyenda y'ubushwambagara yuzuye ibizinga. Umuntu wese, amategeko, umumaro w'amategeko, itegeko rimenyekanisha icyaha, itegeko rihana icyaha. Ni ukuvuga ngo itegeko niryo ryatumye ibyaha biza biragwira. Ni ukuvuga ngo Abaroma 7:7 ho haravuga, akavuga ngo 7:9 ngo itegeko ryatumye icyaha gihembuka. Ngo sinari nzi ko gukora icyaha, umurongo wa 7, ngo sinari nzi ko icyaha umubare w'ibyaha nabimenye ubwo icyaha cyangwa itegeko ryabwiraga ntukagire gutya, ntukagire gutya. Icyo gihe rero kubera ko umuntu atabasha gutsinda ibyaha, rwose ntabwo bishoboka ko umuntu yatsinda ibyaha. Niyo mpamvu hepfo Pawulo yavuze kuri 24 ngo ninde wankiza uyu mubiri untera? Nta wundi wagukiza usibye Kristo. Umumaro w'amategeko rero mu Baroma 3:19 ngo amategeko abwira abatwarwa nayo kugira ngo akanwa kose kazibwe, umuntu wese atsindirwe imbere n'amategeko imbere y'Imana. Umuntu wese rero yageze imbere y'amategeko aratsindwa, kandi mu ijuru hazajyayo umukiranutsi 100%. Mu ijuru hazajyayo uwera 100%. Uwera ninde? Uwera n'udafite kwera kwe, wambaye kwera kwa Kristo. Bibiliya iravuga ngo hahirwa abamesa ibishura byabo mu maraso y'umwana w'intama w'Imana. Uwamesha ibishura bye mu maraso ya Yesu, uwamesha ibishura bye, uwamesha kamere ye, uwamesha kongera akagira ivuko rya kabiri, uwo ngo niwe uzabona ubwami bw'Imana. Uwo ninde? Ni uwatsindishirijwe n'amaraso ya Kristo. Uwo ni uwamaze kwemera ko ari umunyabyaha. Yesu Kristo rero niwe wenyine wadutangiye igiciro cy'ibyaha, niwe wenyine wishyuye. Noneho ukuntu havuga mu Befeso ibice 2 umurongo wa 8 n'uwa 9 ngo mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ntibyavuye kuri mwe, ntibyavuye yemwe no ku mirimo, kugira ngo hatagira uwirarira, ahubwo ni impano y'Imana. Imana yatanze kugira ngo yiyunge namwe abari mu isi. Kwiyunga n'Imana rero, Yesu ubwo yapfaga ntabwo yatanze ikiguzi. Hari abantu benshi nyanumva ngo kotanga iki ngiki ngo uzajye mu ijuru, ngo gira gutya kugira ngo uzagire gutya, ngo gira gutya kugira ngo uzabyarwe ubwa kabiri. Ntabwo bishoboka. Yesu yaravuze ngo dore ni njyewe nzira y'ukuri n'ubugingo, nta muntu n'umwe ujya kwa Data atari njyewe umujyana. Imana ihimbazwe cyane. Yesu yatweretse inzira. Yesu niwe nzira, Yesu niwe kuri, Yesu niwe bugingo. Uwizerera muri we. Kandi reka mbabwire ijambo rimwe, ibihembo by'ibyaha, Abaroma 6:23, ibihembo by'ibyaha ni urupfu, ariko impano y'Imana ni ubugingo buhoraho. Niyo mpamvu ngo yatanze umwana wayo w'ikinege kugira ngo azapfira bari mwiza. Uzamwizera wese ntazacirweho iteka, ahubwo azahabwa ubugingo buhoraho. Amaraso ya Yesu niyo yatanzwe nk'igiciro cy'impongano yo gucungurwa kwacu. Petero wa mbere 18 umurongo wa 19. Rero reka mbabwire ijambo rimwe, ubuntu bw'Imana bwonyine nibwo bwatumye ducungurwa. Haleluya! Ubuntu bw'Imana bwonyine nibwo bwatumye ducungurwa. Abantu benshi batekereza ko imirimo myiza ishobora kubakiza, ariko Yesu niwe waducunguye. Ntabwo ushobora kwirwanaho ngo wikize, ntibishoboka. Ubuntu bw'Imana nibwo bwonyine butugirira neza.
kugira ngo winjire rero muri uwo munezero wa Kristo, kugira ngo winjire muri urwo rukundo rwa Kristo, uzabigenza gute? Abaroma 10:9, niba watuza akanwa ukamamaza Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, ukamwizeza umutima, ukabyatuza akanwa, ibyo byonyine bituma ukizwa. Kwizera ni icyogajuru, kwizera nibyo bitwicaza mu mwanya, kwizera biraduhindura, bikaduhindurira inkomoko. Twari dufite inkomoko yo gucirwaho iteka, ko dutandukanijwe n'Imana rurema, ariko kubera kwizera tuhindurirwa ivuko, tukababera muri Kristo, tukaba urubyaro rw'Imana. Uyu munsi Imana ikavuga ngo dore ndakubyaye, ubaye umwana wanjye, ubaye ubwoko bumwe n'abera, ubaye umukiranutsi. Uyu munsi ugize ibyiringiro by'ubugingo buhoraho. Kubera iki? Kubera ko wizeye igitambo cyatanzwe cya Yesu, cyatanzwe rimwe ngo kibe gihagije kubw'iteka ryose. Yesu akugirire neza. Nta yindi nzira, nta yindi nzira, nta bundi buryo, nta kindi giciro, nta kindi kiguzi watanga na kimwe kugira ngo wemerwe n'Imana, usibye kwemera ko uri umunyabyaha. Wamara kwemera ko uri umunyabyaha, ugatsindishirizwa na Yesu, ukazabona gukora imirimo myiza atari wowe uyikoresheje, ahubwo uyikoreshejwe n'umwuka w'Imana. Umwuka w'Imana niwe udukoresha imirimo y'ubutwari. Bibiliya niyo ivuga ngo twebwe turi amashami, kandi ayo mashami ari ku giti. Igiti ni Kristo, kandi umwami niwe ugihingira. Ngo imizi yacyo iteye mu butaka bwiza. Ni ukuvuga ngo imbuto ziza tutazihamagaye, kubera ko ubutaka bwiza buri gutanga amazi, imbuto ziramanuka. Ntihakagire ukubeshya, ntawe uzavuga ngo naracunguwe kandi ngo akomeze aramire mu byaha. Ntabwo twacungurwa ngo turamire mu byaha, ibyo ntabwo bishoboka. Ahubwo imbaraga z'Imana, umwuka w'Imana agukoreho, akwemeze, ijuru rikwemeze. Uyu mugoroba hari impanuka numvise, ejo hari impanuka numvise yabaye. Impanuka yabaye, wafashe urugendo yarufashe atazi neza ko azi neza ko yagiye ari bugereye. Ariko ibihe mwene data, ibihe biratungurana, ibihe byarabatunguye birarangira. Uwari wejejwe uyu munsi ategereje ubugingo buhoraho, ategereje umuzuko w'abera. Ariko utari wejejwe, yenda waguye muri iriya mpanuka, birashoboka. Utari wejejwe ntabwo ategereje ubugingo buhoraho, kwihana byarangiye. Birashoboka mu gihe uri kumvira ijwi ko waba ari wo mwanya wawe wo kugira ngo wumve ubutumwa bwiza. Si umwanya wawe wo gupfa, oya. Ariko usibye n'ibyo, n'imanda yavuga. Ndagira ngo ufate icyemezo mu buryo bw'umwuka. Reka nze dufatanye gusenga Imana. Ariko ndakwibutsa, niba utari wakora subscribe, uze gukandaho kugira ngo uze kujya wongera kubona ibiganiro tuzajya tugenda dukurikiza. Imana iguhereza umugisha. Mu gusoza iyi nyigisho, ni ukuvuga ko abantu bose ni abanyabyaha. Umuntu wese wabyawe n'umugore ni umunyabyaha. Ikintu kimwe rero igitsindira abanyabyaha, igituma ducungurwa, ni ukwizera igitambo cya Yesu Kristo ku musaraba. Yesu abahereza umugisha. Data, mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu, ndasenga nsengera umutima wumvise iri jambo, kugira ngo iri jambo mwami ribe inkota, kugira ngo iri jambo mwami ribe inyundo, kugira ngo iri jambo mwami rimucure, kugira ngo iri jambo mwami yibashe gutuma uwibwiraga ko hari ibyo akora kugira ngo azagere mu bwami bwawe. Ibyo ngibyo ko bitaba ikiguzi, ko ari wowe wenyine ufite igiciro cy'ijuru, ko ari wowe wenyine watanze ikiguzi cyo gupfira umwana w'umuntu kugira ngo uzakwizeraho n'ubugingo buhoraho. Turagushimiye ko watanze Yesu, turagushimiye mwami ko uyu munsi turi urubyaro rwa Aburahamu biturutse ku kwizera. Reka nze mwene data ufashe icyemezo nawe uyu munsi akizeza umutima, akatuza akanwa ko ari wowe wazuye Yesu, akatuza akanwa ko atari we cungu y'ibyaha bye, ahubwo ko yapfiriwe akanazukirwa n'umwami Yesu kubw'ibyaha we yakoze, kandi Kristo atarigeze abikora. Uwo nguwo nabyizera mwami, turaguhesha icyubahiro. Habwa icyubahiro kubw'ineza yawe rero, habwa icyubahiro kubw'urukundo rwawe, habwa icyubahiro mwami. Ndasenga muri rusange kugira ngo abafite ibibabangamiye mu buzima bwa buri munsi, ibibazo by'urudaca, gupfusha, kwiganyira,